Iriwe neza abandi mwaramutse neza bitewe naho muherere ni wa mwanya wacu wigane tukenda tuwacishiza kuri cyano y'Imuhira Pro. Uyu munsi twagize dukiha dutemberera mu karere ka Rusambo aho twaje mu bukwe bw'umuvandimwe Delay yakoze ubukwe uyu munsi wa none ko mwabibonye mbereho yakoze dote ari mu gihugu cy'u Rwanda ni dote yagenze neza cyane. Uyu munsi twitabira ubukwe bwiwe muri kubibona inyuma yanjye hano hari abantu benshi bitabiriye ubukwe ni ubukwe bwabashe kwitabirwa navuga ko n'abantu benshi mu ngero zose abato abakuru ingero zose kabisa zabashe kwitabira buno bukwe navuga ko ari ibintu byiza byiza cyane ni ubukwe bwaranzwemo n'ibintu byinshi udusha twinshi haranzwemo na bamwe mu bastar tutari twiteze nko baza muri ubukwe umuntu yakwibaza ati se Delay n'umustar bingana iki cyangwa se n'umufasha wiwe na bastar bingana iki mu buryo kibabashe gutahirwa ubukwe bwabo n'abantu benshi ariko ndatekereza ko ari ibintu byinshi cyane ndababona ba Patrick Gasongo hano barahari bacane bande navuga ko abari bamwe mu batashe ubukwe mu star harimo abantu nka bamugora bamwe babutashe ni bamwe mu bantu tuzi baba star cyane hano mu gihugu cya Kenya ni ibintu byiza cyane bahatashe navuga ko ubukwe bwaranzwe n'ibintu byinshi nizo narashaka kubabwira harimo amamodoka meza bageni bagende mu mamodoka meza ubona byibuze ubukwe n'abantu bafite agafaranga ubukwe bwagaragayemo ikintu cy'agafaranga mu ndaza kubereka sare bakoremo iri ku Rwanda rwanje ni tent nini cyane ariko navuga ko sare bakoremo yabaye ntoya bitewe n'abantu ukuntu baje ari benshi navuga ko site gice kinini mbese gice kinini cy'abantu cyabashije kwicara hanze bitewe nuko sal yuzuye navuga ko yuzuye cyane abantu baba benshi kugezaho n'abandi bice hanze navuga ko numwe wari munini cyane nawe wabashije wabashije navuga ko wabashije nabo kwicara kwicara hanze bitewe ko sal yuzuye ni ibintu byiza cyane murabibona hatashimo narega kuvugaga gusoza impano njya mpabashatse bose abo nsezeranya ni igitabo nanditse gifasha abashakanye urugo rwiza Eden ya kabiri inkingi zifasha abashakanye ngiki ndagifite reka nkibahe madamu aravuga gato wenda impanuro yabaha arazibaha muri iki gitabo harimo n'igipapuro nabwiye grace ngo mu inka ndazifite zinzunga arazanga kuko zabo ndazigorana abantu uzashaka indi mpano namubona ibara amafaranga ariki igitabo ngiki muzagisome kandi mukirangize kizabafasha muri iki gitabo nashizemo igipapuro cy'isambu ubutaka parcelle ishobora kuba kwamamaza abiri muzayubake nimushobora kubaka mwimwe bizaba ari byiza mudashoboye zibiri muzareba musaturira muri aba ngaba yubake ndumva ariyo mpano nabaha muhere kuri iyo ngiyo Imana ibahe umugisha reka mpe mama agira icyo avuze nawe iminota ibiri hanyuma ishimwe ryacu rirabariri Ariko sinabimara ijambo rimwe gusa
impamvu Kiongozi mwema.
tuzabana mu byose nzakubaha umuryango w'abana wanjye tuzabana muri byose ntacyo uzabura mpari ngifite uko byose tubikesha Imana tuzabana mu byiza ubuni twishimye uko byose tuzabigenerwa n'Imana kandi dusabe Imana ko bazadufasha Thank you. You are loved. Thank you. Mpendwa. Mpendwa. Ni kweli. Hapo tu vizuri. Okay. abandi mwaramutse neza bitewe naho muherere ni wa mwanya wacu wigana twenda tubacishiriza kuri cyano y'Imuhira Pro uyu munsi twagize dukiha dutemberera mu karere ka Rusambo aho twaje mu bukwe bw'umuvandimwe Delay yakoze ubukwe uyu munsi wa none ko mwabibonye mbereho yakoze dote ari mu gihugu cy'u Rwanda ni dote yagenze neza cyane uyu munsi twitabira ubukwe bwiwe muri kubibona inyuma yanjye hano hari abantu benshi bitabiriye ubukwe ni ubukwe bwabashe kwitabirwa navuga ko n'abantu benshi mu ngero zose abato abakuru ingero zose kabisa zabashe kwitabira buno bukwe
navuga ko ari ibintu byiza byiza cyane. Ni ubukwe bwaranzwemo n'ibintu byinshi, udusha twinshi, haranzwemo na bamwe mu bastari tutari twiteze nko baza muri ubukwe. Umuntu yakwibaza ati se Derac n'umustari bingana iki, cyangwa se n'umufasha wiwe n'abastari bingana iki mu buryo kibabashe gutahigwa ubukwe bwabo n'abantu benshi. Ariko ndatekereza ko ari ibintu byinshi cyane. Ndababona ba Patrick Gasongo hano barahari, ba Chan bandi. Navuga ko abari bamwe mu batashe ubukwe mu Star, harimo abantu nka bamugora bamwe babutashe, ni bamwe mu bantu tuzi ba Star cyane hano mu gihugu cya Kenya. Ni ibintu byiza cyane bahatashe. Navuga ko ubukwe bwaranzwe n'ibintu byinshi, nizo narashaka kubabwira. Harimo amamodoka meza, bageni bagende mu mamodoka meza, ubona byibuze ubukwe n'abantu bafite agafaranga. Ubukwe bwagaragayemo ikintu cy'agafaranga, ndaza kubereka sare bakoremo iri ku ruhande rwanje, ni tent nini cyane. Ariko navuga ko sare bakoremo yabaye ntoya bitewe n'abantu ukuntu baje ari benshi. Navuga ko site igice kinini cy'abantu cyabashije kwicara hanze bitewe n'uko sale yuzuye. Navuga ko yuzuye cyane, abantu baba benshi kugezaho n'abandi bice hanze. Navuga ko n'umubare munini cyane nawe wabashije, navuga ko wabashije nabo kwicara kwicara hanze bitewe ko sale yuzuye. Ni ibintu byiza cyane murabibona. Hatashimo na sinareka kuvuga akantu, hatashimo abakobwa beza cyane, abageni muraza kubareba, turaza kugenda twerekana abana b'abakobwa beza. Abanyamurenge turacyafite abageni beza, niko navuga, cyangwa se turacyafite abakobwa beza cyane, n'abantu diaspora, abantu bari no anose, waba uri ushaka umugeni, turaza kubereka abakobwa bamwe mu batashe ubu bukwe. Ni ikintu cyiza cyane, niko navuga, ni ibintu byagaragaye neza cyane. Ya Derac kuko mwabibonye, ni umutipe mwiza cyane, niko navuga, ni umutipe w'ibogar, no ku isura ni umutipe mwiza, niko navuga. Azanye nawe, navuga ko ari yazanye umudamu mwiza cyane. Turagenda tubereka amafoto yiwe cyangwa se amavideo yiwe, aho barahiye mu ndahiro nziza cyane, nazo turaza kuzibereka ukuntu barahiye. Ibintu byagenze neza, ndabona ari ibintu byiza, bakoze ubukwe bwiza cyane. Shiti bavandimwe, turagenda tubereka uko situation zimeze. Twababwiye ko ubukwe bwamaze gutahwa na bamwe mu ba bishop bakomeye, cyangwa se bafite izina no mu gihugu cya Kenya. Bishop Wanjara numwe mu bantu bakoreye leta, ariko nanone ni wahe bashe gusezeranya inondo waya. None ni ikintu cyiza cyane, uburyo kinavuga ko ubukwe dutangiye kuza dutahiga ubukwe n'abene gihugu, kandi bafite izina banini mu gihugu, bafite izina rikomeye aba bishop kakuriya, nabo ni ikintu cyiza cyane. Ya navuga ko ibintu byose biri bugende neza, turagenda tubereka. Ubu tugiye kuja, turangije igice cya mbere ikanisa, ubu tugiye kuja noneho side ya do, mbese navuga reception, kandi reception iraza kuba ari nziza cyane. Ya nagira ko tugende tubereka uko gahunda zifasha, ariko ureba ibintu bimeze neza. Ngiye muri kumwe nitwa Eve, turagenda tubereka ubukwe twatashe uyu munsi wa none. Navuga ko ari tariki, munsi ari tariki 30 n'imezi ukwezi kwa munane, twatashe ubukwe bw'umuvandimwe Dela. Bwana asifiwe, mwihangane munyakire, kuko hari igihe umuntu azavuga ngo Imana ishimwe yo mu bukwe, abantu bakagira ngo nibyo mu bukwe, ariko mu bukwe haba umunezero. Iyo habaye ubukwe bwawe neza bugukoraho, uza ugenda uhindura, ugatekereza ibihe n'ibindi, ukabijyanisha byose bikakubyanira amashimwe. Rero nintanga haleluya cyangwa nkavuga ngo Imana ishimwe, munyakirane umutima mwiza. Bwana asifiwe, haleluya, amen. Uyu mugoroba umutima wanjye urishimye. Icya mbere,
ndashima imana yo mu ijuru yo izikenga ibihe igakuraho ibihe ikazana ibindi niyo ngira umutozo zivuruga uyu munsi umutozo wacu tugejeje ku munsi w'ibirori bya Eriti imitima yacu irishimye shimi imana yo mu ijuru yabikoze yabiteguye twarabisengeye turabitegereza uyu munsi tukaba twabikandagiyemo imana yo mu ijuru ihabwa icyubahiro ndashima imana yamboneye umwanya nkaza nkagera hano kubw'impamvu z'ubukwe ubundi mperuka hano kandi nje mu bukwe nikanza ngara hano ari mu bukwe nyine gusa ariko ubwo ni urugendo rwiza niba hari urugendo rutaza ruvunana ni ugutekereza ko ugiye mu bukwe kandi bwanyu ibyo ari byo byose umuntu uvira ni kigali ukagera hano mu bukwe uba ubwishimiye ndashima imana ko yamboneye umwanya nkagera hano mu bukwe bwa Eriti ni ibintu nifuzaga cyane ni ibintu nasabiye imana ndavuga ngo mana uzampe uburyo nzaje Nairobi mu bukwe bwa Eriti rero kubera bikoze sinabura kwishima imana ishimye ndashima imana ko bwagenze neza ndashima imana kubwo abantu batwitabye ndashima imana ku bantu abonzi n'abo ntazi hari abo twabanye ku rubuga abantu twabanye ku rubuga bw'ubukwe ni ukuri ndabashimiye nubwo batari hano n'abari hano bose ndabashimiye bumve ko mbashimiye twabanye neza twazaga tuganira neza tugasenga kandi tugatanga nibyo tugomba gutanga imana yabikoze ishimwe ndashimira abantu b'iwacu mu Kamombo nababonye nishimye muri abantu beza batangiye kutwitaba hariya i Kigali n'uyu munsi bitabye abantu bose bari Nairobi bo mu Kamombo ndabona ko nababonye imana yo mu ijuru izakomeza ubwo bumwe mugira muzakomeze mujye mwitabira ibirori byo mu Kamombo Bwana asifiwe ndashimira abagorora ndabakunda cyane nuko amashyi menshi ndabakunda kubera ko babyaye mama kandi mama yari umuntu mwiza abari bamuzi barabizi byose bibasobanurira ariko batari bamuzi ndabibabwiye nubwo atagihari ariko murebe twebwe yasize turi beza kandi dukunda abantu abagorora mwaduhaye umugeni mwagize neza imana yo mu ijuru ibahe umugisha ndashimira abanyazishi ndashimira abanyazishi rwose ngenda kubagura ndabakunda nubwo ngo ndiye amasa oya haleluya ndashimira grace na Eriti mbarebe ibo turakundana Eriti turakundana ariko ikintu cyantangaje cyanashimishije yamenye kureba bikomeye yamenye kwitegereza yamenye guhitamo njyewe umuntu nzamureba bwa mbere duhuje nawe amaso nabona adasetse ni ukuri nzavuga ngo uwo muntu utagateka neza ariko nimuzaza mubona umugore udasetse muze mumutinya nabo mwese mwegere n'abakasana bacu n'abuzukuru bacu b'abagore muze mwese abamabukwe haleluya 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 reka dushimire imana yatwemereye kuduha kino gihe kikaba gitumye icyo gihe twisanga hano muri Kenya mu buryo tutateguye ariko imana yari yarabiteguye ari bizi ndayishimira ko yaduhaye abana
ngiye gushingira umwana wanjye. Ndashima Imana ko yamumpaye grace twamuronse nyuma y'imyaka hafi itandatu ngire ngo y'urushako nta mwana twagiraga. Ariko nyuma y'igihe Imana iramuduha cyakabiri ndashimira abagorora mvukamo mu muryango mwiza cyane rwose uburyo abagorora bakundana bashigikirana tubana nk'aho turi inzu imwe kandi turi amazu menshi. Simbizi uko n'abaherutse niba ariko mu kimeze ariko ndabizi abenshi twabanye i Burundi abandi twabanye mu Rwanda abandi twabanye muri Congo. Ndabashimira mpereye kuba i Rwanda habaye dote nditwa nta mwanya wo gushima wabayeho twarawuretse ariko baradukurikira abagorora babyumve ko mbashimiye ab'i Rwanda nshimiye abo muri Kenya mwakoze ibikorwa bidasanzwe kandi Imana ibahe umugisha. Kubavukamo ni iby'agaciro gakomeye rwose turabyirata. Icya gatatu ndashimira abanyabyinshi babyaye nyina wa data urumva ko hari ahantu duhurira urumva ko tubakomokamo bene uko nakunda kujayo kwa ba nyirarume wa data bakibimirimba kiri muto ambaza ngo urumuke kandi umugorora w'umurama isinayinze kubitandukanya icyo gihe. Ndashima Imana rero ko abanyabyinshi babaye bamanyana yacu barabyishimiye mu buryo bukomeye. Ya turashima n'uburyo manyana yanjye twavuganye mu buryo bwiza bwantangaje. Ndi umuntu iwacu wenda niba banzi mvuga amagambo menshi mu ikanisa ariko hanze mvuga make cyane. Hanyuma rero nkunda kurushwa n'ibyo mu rusengero ariko ibyo hanze rwose muhira barabizi. Nkavuga ati abantu ntibazaza kugorana bikaba birebire twavugana biri nkamwe ati tubirangize uvuga uko ubyumva abandi ati ariko ubirangije utabo mu muryango bakanyikorera none mwashaka ngo tugire gute uba barashaka nyine ngo bagire birebire ariko njye kumva ko bidakenewe. Bamwe ati uko ubyumva rwose uko ushaka kunkwera uko ubyumva ariko bigende neza. Ndamushimira nsanga nawe ni kwameze ni kwateye Imana iguhe umugisha rwose tuzakomeza twumvikane. Nanone nshimire badatabukwe tumutangare ko tubasangiye nawe nibaja no kubaha bavugire rimwe kuko ni ahandi ntabandi. Ndabashimira abagunga biwabo wa madamu nanjye nkongera nkaba n'umwishwa wabo byarivanze kabisa. Ndabashimira ibyo bakoze gushigikira ubukwe kutuba hafi kandi muzanabashimire cyane ngira ngo nibo bagize uruhare kugira ngo dukunde abanyabyinshi tubemere hari habaye imikindo kitoroshe ibintu bene ibyo dusanga abamanyana yacu turababyaye biteye ubwoba none bamwe yaravuga ati ibyo ntibishoboka ushobora gushingira umuntu uyu ni nyirasenge wuri kibi kibazo bamwe barabyana yewe ngumva birankoroze simenya aho uko bi nkabaza muzehe papa ndamuhamagara numva warabyoroheje turavuga tuwanyuma wenda wabyemeza ni mama we na banyirarume wa grace nibo baje kubisobanura. Ndashima Imana ko byakunze nibyo ntibyo byarabujije by'ukuri nasanze
muri abantu beza ndashimira bwa gatatu itorero ryacu Gerizo Ndezame abari hano ku buryo bukomeye nsabe n'abakozi b'Imana baduherekeje n'abakristo muri hano muhaguruke mbashimire mu izina ry'abagerizo bose batabashe kuza hano basabe muhaguruke okay aba bantu bose mubona bari hano aba bose bafashe indege baraza baje muri ubukwe urukundo rwabo rurarenza uko umuntu yaruvuga Solange ashitse ubunyine ubunyine amaze iminota ngira mu 30 akorera Somalia muri UN ariko kumva ko atabura muri ubukwe ni ikintu gikomeye arusha ndamwe ati urabigenza gute ndahakandagira uko bigenda kose ndagushimiye nibikorwa mwakoze bihamba yarabantu y'ishuri ya matike y'indege batari bake imana iguhe umugisha wakoze igikorwa gikomeye aba bantu bose mbona nagira ngo mvuge sinzi ibyo navuga madamu Estera igira imbere bakubone uyu niwe acumbikiye abantu benshi bacumbitsiwe Westland hari yango arangize tumusaba ngo adushakire ni na geste aho twabona arahashaka tubaye benshi dufatiye kabiri ariko turashima ibikorwa wakoze bitangaje kwakira abantu ya abana niho bashikiye igihe baziye grace na Maren abafasha mu bintu byose byo kwitegura yuwatuye hano muri uyu mujyi twabanaga i Bujumbura niyo namubatirije umugabo we naje kumubatiza hano muri Kenya afashe indege nza kumubatiza aho bagereye i Nairobi ya tugira abantu benshi bene abo ngabo ariko yabaye umwana mwiza okay ngira abo mu mubiri nkagira abo mu mwuka w'ubuzuye isi abo bose n'abo mu mwuka dusangira byose ijoro n'amanywa batabasha kwihangana wenda kumva ngo twagiye basigare nababajwe n'uko hari abandi indege zasize basubirayo ibintu bikomeye bashaka kuzana indege za mu gatondo mu rukerera mwarakoze cyane Imana ibahe umugisha Konso yaravuye mu Bwongereza amaze igihe yaraye ijoro rimwe bukeyuri indege imugarura i Nairobi Francine yaravuye muri Canada kumva ko mwasubira kuri indege ngo muze ni ibintu bitangaje Imana ibahe umugisha Pastor Odite ibikorwa wasize ariko kumva ko waza kubana natwe yaserukiye abashumba benshi b'ikigali benshi bashakaga kuza bagiye bahura n'imirimo yindi bamwe ara baheba ko batunganya insengero zo mu ntara zagiye zifungwaho bibabuza kuza ariko ndagushimira mu izina ry'abashumba nshimira abashumba bose b'i Rwanda tubana mu gicaniro cy'igihugu icyo tuyo icyo mpagarariye n'abandi bose komite ndashaka kuvuga abashumba bo mu Rwanda benshi cyane abaposo n'abandi bakoze ibikorwa bidasanzwe aho umuntu ashobora guhaguruka mukozi w'Imana akaba yatanga n'inka zibiri mu bukwe amafaranga y'inka zibiri ngo ashigikire umupastori mugenzi we mudasangiye urusengero ndashimira abakozi b'Imana murakoze Imana ibahe umugisha mushaka kwicarira mwebwe ya nagira ngo mbavuge sinabivamo Regina Imana iguhe umugisha ari hehe Ida yagiye he yihishe Ida n'umugabo Yves Ida uriya yararushewe aba umukobwa wanjye buriya ngo niwe mukuru uriya mugabo we buriya ni umukwe wanjye heritse abaye umukwe wa kabiri ngirego ya uriya ni abakristo banjye twabanye Bujumbura kera mvuyeyo nabo baza kuvayo bazi i Kigali inama zabereye muri hoteli ahita barazimura arabango ziberi wabo inama zose ziberi wabo mu rugo kandi abaje mu nama bose bakabagaburira bakotsa inkoko bagateka ibiki wagira ngo ni ubukwe kandi bari mu nama
mbese inama zose aravuga ati iyo hoteli nubundi ndiruta inzu yabo mwarakoze ibikorwa tutazibagirwa rwose imana ibaho umugisha nashukuru wacungaji wa Kenya Apostle Peter Katumbi Apostle George Mteti na wengine wote tunasema asante unaweza kuinuka na Pastor Tabitha tunawashukuru sana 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 kutunga mkono bwana wamugusoza impano njya mpabashatse bose abo nsezeranya ni igitabo nanditse gifasha abashakanye urugo rwiza Eden ya kabiri inkingi zifasha abashakanye ngiki ndagifite reka nkibahe madamu aravuga gato wenda impanuro yabaha arazibaha muri iki gitabo harimo n'igipapuro nabwiye grace ngo muyinka ndazifite zinzunga arazanga kuko zabo ndazigorana abantu uzashaka indi mpano naho ni bari amafaranga ariki igitabo ngiki muzagisome kandi mukirangize kizabafasha muri iki gitabo nashizemo igipapuro cy'isambu ubutaka pariseri ishobora kubakwa amazu abiri muzayubake nimushobora kubaka mwimwe bizaba ari byiza mudashoboye zibiri muzareba musaturira muri aba ngaba yubake ndumva ariyo mpano nabaha muhere kuri iyo ngiyo imana ibaho umugisha reka mpe mama agira icyo avuze nawe iminota ibiri hanyuma ishimwe ryacu rirabariri yesu ashimwe haleluya haleluya uyu ni umunsi w'ibyishimo tugomba kubigaragaza kuko ni umunsi bari kwifuza kubona rero imana ishimwe kuko ibitugejejeho turi bazima n'ibyo gushima imana imana ishimwe ndavuga bike ndumva byinshi babivuze kandi imana imuha umugisha yatuvugiye twese ndashimira imana ko imana yatuyoboye tukagera hano amahoro byari byoroshe ariko imana yabikoze ihabwa icyubahiro ikigira kabiri ndashimira abantu bose twazanye imingana gutya mu by'ukuri ibintu binejeje byanejeje imitima yacu imana ibaha umugisha mwinshi kandi turabakunda cyane murabizi ikigira gatatu turashimira umuryango w'abagorora ni mwiza cyane ni umuryango ukundana biratunejeje cyane kuba twarahagararanye namwe kuva tugitangira kugeza kuri uyu munsi wo gusoza kuba tukiri kumwe dufatikanye mu byishimo byo kwishimira ibirori by'abana imana ishimwe kandi ishimira abagunga mvukamo mu by'ukuri ni abantu beza bakomeje babivuga ndashimira imana kuko aba bana bombi ari amaraso y'abagunga ni ibintu byanejeje umutima wanjye numva ko dusangiye byinshi rero umuryango dukomokamo mwarakoze kutubyara mwarakoze n'uyu munsi kuba mukiri kumwe natwe dufatikanyije kuba muri ibirori by'abana imana ibaha umugisha mwinshi dushimiye abari aha ngaha Nairobi n'abari Kigali abari ku isi yose imana ibaha umugisha wumve koko tubashimiye ngiye gushimira itorero ryacu rya Horizon des Ames mu by'ukuri ni abantu sinzi uko nabasobanura batugaragarije urukundo rwinshi kuva tugitangira ibirori kugeza n'uyu munsi wa none imana ibaha umugisha mwinshi dusoza turashimira abana bacu batugejeje
kuri uyu mwanya bicaye ahangaha turi mu birori byabo uzukuri uyu ni umunsi udasanzwe kuri bo ni umunsi udasanzwe ku babyeyi bateranije imiryango kuba mwaritwaye neza mukatwereka ibirori bingana uku ibyo twabayemo Kigali ibyo tubayemo hano Nairobi mu by'ukuri mwagize neza turabashimiye cyane bivuye ku ndibaza imitima reka dushimire bamanyana yacu mwarakoze kudukunda mwarakoze kugana mu rugo rwacu natwe turabakunda cyane mu by'ukuri imitima yacu irishimye ko uyu muvukano wongeye mbese kugwira wari uhari ariko urumva bikomeje kuremera cyane mwarakoze cyane reka nshimire twarakwishimiye kuva umunsi grace atubwira amakuru ko afite mu fiance twarakwishimiye tuguhaye karibu mu muryango wacu ufite abana benshi potre yabivuze ariko abana tubyara ni batanu nari mfite abahungu babiri n'abakobwa batatu uyu munsi mfite abahungu batatu urumva ko ari ishimwe rikomeye umutima wanjye urishimye cyane turakwishimiye cyane karibu cyane mu muryango ntukumve ko uri umukwe uri umuhungu uri imfura buri kimwe cyose icyo uzoza ushaka kutubwira uzakitubwire turi ababyeyi cyo kimwe n'abariya ababyeyi twarakwishimiye reka mbwire grace grace turaziranye n'umwana wanjye tuganira byinshi tuje inama twaganiriye byinshi uyu munsi wavukaga iwacu ariko uyu munsi imana iguhaye abandi babyeyi uzababera amaboko uzababera umwana mwiza uzababera imfurakazi aho badashoboye kugera uzahabagerere kuko ni wowe mutoya kandi uzakunda ababyeyi uzabiteho kuko aba nibo mugiye gukomezanya urugendo